Ikagira n'inkurutu. Imbizi yarwo ishorera mu rukundo rw'igihugu, we imbuto y'agaciro. Kwigira n'inkurutu. Imbizi yarwo ishorera mu rukundo rw'igihugu, we imbuto y'agaciro. Ndi rudatinda kubaduka imbangukira gutabara aho rukomeye, nkomyi yambara aho rutogota mbona hateye amatako rudaca mu cyanzu ngo amarembo arugare rudacura umugono bese imihigo, ahubwo mu cyane izakurugamba ndasanirwa Gasabo cyangwa ku murimo mparanira kwigira. Kwigira n'inkurutu. Imbizi yarwo ishorera mu rukundo rw'igihugu, we imbuto y'agaciro. Iyo tuvuze kwigira ni ukwirwanaho ubwacu, cyaba ikibazo kije twese tugatabara, duhuze imbaraga zacu dushaka igisubizo. Uruhare rwa buri muntu rukitwa izina umuganda cyangwa izina umusanzu. Iyo udashoboye kwigira usaba abandi kukugira, akenshi barakunaniza ngo wemere ibyo bashaka, ukora ibyo bashaka, uvuga ibyo bashaka, ntawishinze ibyo bashaka, ntutekereze uko bashaka, mbese ube uko bashaka, bakakogeraho uburimiro. Kwigira n'inkurutu. Imbizi yarwo ishorera mu rukundo rw'igihugu, we imbuto y'agaciro. Dufate urugero twumve, akenshi burya igitirano uba kiguhana amabwiriza, ndetse rimwe na rimwe ntutiye ntagutize, kuko akimuhana akazi buri hise n'umugani. Ufite imodoka yawe hari akabazo runaka, nanjye yanjye nagutiza, ariko utabona n'igare kuza ku ntiri yanjye ni ukuri biragoye. Iyo utagira isuka utira bagucunaguza, ariko iyawe yakutse bibwiriza kugutiza, kuko iyo usanzwe wigira ugahura n'ikibazo kwa kwigira kukurinda agasuzuguro. Kwigira n'inkurutu. Imbizi yarwo ishorera mu rukundo rw'igihugu, we imbuto y'agaciro. Dukunde igihugu twigirira, dukomeze kwigira, burya ikigega agaciro, uburezi kuri bose, ubukorerabushake, umuganda n'umusoro, gukunda umurimo n'ibindi, izo ni ingero zo kwigira. Rero nitutadohoka izo mbuto zize kwigirira icyizere, kwiyumva urukundo, iterambere n'amahoro. Kwigira n'inkurutu. Imbizi yarwo ishorera mu rukundo rw'igihugu, we imbuto y'agaciro.